Ndakica, ndakirobora. Yamuze, yamuze. Yamuranye icyo warwaye. Noneho ndakurogora. Umva nkubaze, ibintu twaratuvuganye wabyumvise? Twavuganye. Wowe reka kubwira, natangiye mu wa mbere ukora ikiyede, njya mu wa kabiri, mu wa gatatu, ndarangije, none uracyakora ikiyede. Ngo ngiye nyoboke ibiyede, uragira ngo nzasazire mu kiyede? Reka None reka, se ntabwo bro, ko wize bikumariye iki? Ko wize ukoreye, genda nawe ukorere ibyawe kandi unkure w'akaruhuko. Ikintu cya mbere ndambiwe ni ukwirinda. Ndi kukugira inama atari iy'agakecuru. Aha wese ko nta nama nzimugira, ngaho rogota ubwo bugambo numva. Genda ubwire so aguhe umunani wawe. Ampa umunani? Njyewe uri kubona biriya birima, njye nagenda nkajya mbihinga, bihinga, bihinga, nazabona amafaranga ryari? Nta maboko mfite di. Uze guhurira kwa Sipiriyani ku mugoroba. Nta kibazo, narabikora. Ngo ni amasomo, ni amasomo. Uvuye simani bro. Bani, njye mbajya niviriye kudepoza nk'umuntu wiza agenge hano haruguru, bro. Reka reka. Yes bro. Se ko mbona na sari umukire, ukaba uri aho ugenda gutyo gusa, bimeze bite? Mani, mba mvuye kwiga, ariko nanjye mba ndi kubona dore n'izi myaka igeze nko kuri 17, ariko dore ubu ndarangije ngo ngiye kudepoza, akazi nakabuze wallahi. Ubundi se kuri idage kwiga bikwaye kumara iki? Reba nkatwe twese tuba turi mu kazi. None se ubundi nimba byaranze, watuyobotse ukatwegera tugakora akazi, mani. Ah mani, ikibazo ni Yobeka mwana, wajya uyobeka ikiyede nkatwe sha. Ah, wowe reka kubwira, natangiye mu wa mbere ukora ikiyede, njya mu wa kabiri, mu wa gatatu, ndarangije, none uracyakora ikiyede. Ngo ngiye nyoboke ibiyede, uragira ngo nzasazire mu kiyede? Reka None reka, se ntabwo bro, ko wize bikumariye iki? Ko wize bikumariye iki? Ahe. Niwe iyo waba ugomba no so ugomba kubayobora. Nimba ndi imbwa, mwebwe muri imbwa imbwasi, njyewe ngomba kuyobora imbwa ngenzi Ariko zanjye. ntabwo nk'aka kagabo kirirwa kazerera nkatwe twihorera mu Aka ntabwo kiyede. kabizi. Ubu twebwe tureba tuba Ubu si ifungo mba ndiho urarizi. Ubu si ifungo tuba ngo wumve gucyura mu kiyede, wowe urarizi. Bro, ngiye kukugira inama atari iy'agakecuru. Aha wese ko nta nama nzimugira, ngaho rogota ubwo bugambo numva. Genda ubwire so aguhe umunani wawe. Ampa umunani? Njyewe uri kubona biriya birima, njye nagenda nkajya mbihinga, bihinga, bihinga, nazabona amafaranga ryari? Nta maboko mfite di. Genda so aguhe umunani, ugurishe ubone igishoro. Ah, noneho ubundi dore amafaranga yabonetse. Ni burya kenshi hano mari, burya izi ibintu ngiye guhita ngenda karitsiye yose nyitwike. Nimara kuyitwika mpite ngenda bariya barezi bose banyimye akazi, mpite ngenda mbazane, buri wese muhe icyo ashaka, muyesere n'akandi bro. Ngenda nageze mu rugo, urumva yageze mu rugo, ariko gusa iriya nama ugiriye bro, za nama nje gusanga ari ruzungu gusa nyine ni ubundi reka mbikore. Iriya nama ngiriye niyo, ariko ngewe ubundi ikintu cya mbere ngewe ngomba gukora, ngewe gengo ngiye kugenda nampereza iyo minani nzayigurisha bariya bose banyiriyeho banyima akazi ngo ndi umwana wo mu bakene, babaka abana b'igagari. Ngiye kubereka ko nanjye yatabyaye imbwa bro. Ndagenda mbazana, buri muntu ndamuha icyo kunywa ku buryo barahava, ahubwo akazi se baza, ahubwo barahita bakandunda ndakigashaka. Mbona inyana z'imbwa zose, ninde umpamagara? Ndacyamenya gusoma se sha? Alo, yego, nk'aba bana baba batari ahangaha ngo wenda baba bamufashe. Yababyaye. Se viye ko nsanga uri kwivugisha, byagenze gute? Mwiriwe ariko. Mwiriwe neza. Sinzi Sinzi umuntu umpamagaye. Niba ari kwa gusaza, niba utangiye nawe gusaza nka ba Karoli, simbizi. Ndebera umuntu umpamagaye, ndebera uwo ari we, niba ari wese. Nkibona ariko ko byasa kose ni feri sosiyale, ariko kubaza ku by'amasambu yawe ntabwo mbizi viye. Ndi kubona izi nimero ari nshyashya, kandi ba feri sosiyale bari gukunda guhamagara abantu, wasanga ari we. None se ubwo baba banshakira iki? Ntabwo mbizi, ubwo ni iby'ababyeyi bimwe muba muvugana, simbizi. Yaje mpamagaye Karoli numva ibye. Ndeberamo Karoli, ndabona ubu namuhamagare kuri simu ya kabiri. Karoli, Karoli. Ni Karoli viye? Yego. Nguyu aranagufasha. Alo Karoli, muri aho mbese ibintu ngo bijyanye n'amasambu, weho baba baguhamagara? Mbonye isimu itera yitabye arakupa. Imisoro se ko nayitanze, nta kibazo turi kumwe. Tuze guhurira kwa Sipiriyani ku mugoroba. Nta kibazo, sawa turi kumwe. Simbona se yanavuyeho. Ngo ubwo Supiriyani si gitifu w'umurenge. Ya ntararuhuka we. Ngiye kunywa. Amasomo aba yabaye danje bien, ndi kubona ibintu by'akazi byabuze, sikubeshya wallahi byabuze bien. Sesha, tuvuge ibindi dusubire ibindi koko. Nzagira kubaririra amashuri njye no kubashakira akazi koko. None se bien, dore isaha zigeze ryari? Saa 9. Navuye hano ryari? Mbega isimu yanjye. Saa 12 none ari hano za mu gitondo, ndagenda ndahanda buri Nanjye hantu hose. sindateka, genda ucahinge. Buri ahantu hose ngenda ndepoza. Ariko bien, mbere y'ibyo, mbere y'uko uvuga ngo ibi byo guteka ibiki n'ibiki, hari ibyo nshaka ko dusubukura tukabivugaho. Iki se kandi utangiye bya bindi byawe? Oya, ntabwo ari bimwe byanjye. Njyewe mujya mwumva ababyeyi b'iki gihe ibintu ngiye reka nkubwire, hari ibintu nshaka ko dusubiraho. Ibiki? Reba bien, reba igihe cyose nigiye. Ariko mbwira w'iki kibuno, mbwira ushaka iki? Reba igihe cyose nashakiye akazi. Nkagushakire se? Oya, ntabwo ari ibyo. Ushaka iki? Ubundi icyo nshaka kuvuga bien, reba biriya bisambu byose ufite, ari amazu yose, ziriya nka zose, mperezaho umunani wanjye, njya kwiryohera n'abaniga banjye n'abasani banjye, kuko njye sinzabivamo bakomeza banyita umukene nk'abana ba minisitiri baraparika benzi bagiye kwinywera akantu ahantu harenze, nanjye njye sinanabafungurira imishumi y'inkweto. Reba njyewe gira ibyo ukora, njyewe menye mvuga ati nanjye agiye kuba njyewe nanjye umwana wa Kagabo mvuga. Ashoshe abanyamagambo. Uravuga iki? Ngiye kuguha, sinakwishyurira amashuri n'uwarangije. Ikintu bita umunani ukikoreye mu mutwe wawe. None se nyine mbwira, none ariko tumanze twumvikane we, nta rukuru tukura ngo rusumbe ijosi. Okay? Ibanza wumve, urumva leta nk'ababyeyi yadushyize igorora, nta mubyeyi ugomba gushyirwaho igitutu n'umwana ngo ashake umunani. Leta yarabadabagije, none se umwana wawe azagenda? Umunani wanjye naraguhaye n'ishuri, genda wihigire ibyawe. None se viye nimba ibyo ngibyo tuvuga iby'iminani, ubu ngubu iyo minani yawe imaze iki mu gihe wayimye no ku mwana wawe ukayinyima? Ubu se abana banjye nzabategurira ejo hazaza gute? Narabikoreye, genda nawe ukorere ibyawe kandi unkureho akaruhuko. Ikintu cya mbere ndambiwe ni ukwirirwa imisozi n'imisozi muri ziriya mbwa z'abayobozi. Wagushakire se? Ubundi nta n'akazi ka leta gishaka. Gurisha kuri iyo minani njye kwemeza ziriya mbwa ziri kunywa amatabi n'ibiki byose. Njye ziriya mbwa ziri kunyima akazi nizo nshaka kwemeza ubundi viye. Okay. Tudapfa ubusa, genda wige umushinga neza nuwurangiza uzaze ingaruka imbere, mbareka biramuvuye imbere. Njyewe umushinga nawize. Ihute. Ikintu nshaka. Nta magambo yawe nshaka. Genda unyereke umushinga wawe, nta kindi nshaka. Ibyo bintu by'imishinga ibiki n'ibiki. Ihute. Umushinga si uwundi urenze uwo nguwo wo kugenda. Imva imbere. Ugatwika muri karitsiye. Nibyo. Ihute mva imbere. Ndagaruka nimugoroba ariko ubitekerezeho, ariko ndagaruka nanyweye akantu ku buryo urahita ubirengere. Urabeho. Ibyana bikeneye cyane ari yazima n'imfungwa. Ndakica ndakirobora. Yamuze. Yamaze icyarwa. Noneho ndakurobora bamubaze. Ibintu twarabivuganye wabyumvise. Twavuganye mu gitondo. Urambaza iki? Umunsi ubundi wakica ubundi nkisigaranira nta mirima. Arambaza iki warwana? Noneho musengeye. Uri wanjye. Wowe unyimye ku neza, noneho nakubonye narakubuza uburyo bwica. Ngiye kukwica byose bisigaremo, bisigarane, nta muntu uzabibuza n'umwe. Ariko warwana we. Ndabiguha, ndabiguha kugira ngo Umva muzehe, reka nkubwire, njye nta mikino mfitanye nawe, ugomba kumpereza ibyo Kamubwire. Muzehe, Kamubwire. muzehe. Nibyariye ikishi pe. Yibyara iki? Ubwo yise ikishi, muzehe? Kamubwire. Niba wakunze ibihangano byacu, Sabuni turayikeneye kuri Muhireri mwa kabisa. So tugira inama iyi filimi. Iyi videwo twavuga, iyi videwo icyo yaregamije, urumva? Nta Ikintu kibazo. bigamije, kwa kundi abana banga gukora, urumva, bakuriye amashuri, barwaye buri kimwe, wari Ugasanga gushaka kugabana. Ugasanga mu rubyiruko, ugasanga umubyeyi akurihira ibintu byose, arakwigishije, arakwigishije, na nuko ukaza kumva ko n'utwo asigaranye yarakwigishije nako ugomba kutwonona kandi yarakwigishije. Ukamuniga ngo urashaka Icyo tugomba gukora, kubisigara. rubyiruko, icyo tugomba kwigira Kandi nari kuri iyi video, bihari. icyo tugomba kuhigira ni kimwe, tugomba kwigira ikintu kimwe, tukamenya gukora, tugakora amaboko mu mifuka, tukamenya niba umubyeyi akwigisha akitanga, ugomba gukura amaboko mu Ayo mifuka. ubundi weho wayakuyeho, sinabonye mu kanyo ari mu mufuka n'ubu. Rwose ari mu mufuka? Ntabwo ari mu mufuka, reka reka reka. Ninjye wabyaye ikishi. Reka reka, urambeshyira muzehe. So murakoze, turi kumwe.